urwego rw'abanyamakuru bigenzura ha Rwanda Media Commission ruvuga ko umwaka ushize hirwagejweho ikirego na kaminuza ya UTB yahoze yitwa EPB. Iki kirego cyaregaga Asumani niyo nambaza umuyobozi w'ikinyamakuru Rugari ko yesebeje iyi kaminuza ataretse n'abayobozi bayo. Mu nyandiko zigeze ku mapaji ane mu nimero ebyiri zikurikiranye, inyandiko imwe igira iti EPB ibyumba miliyoni 856 mu masoko adasobanutse, ndetse n'indi ifite umutwe ugira uti gicumbi leta nitabare EPB byumba. RMC imaze gusuzuma ibyo birego ndetse n'ushinjwa akiregura yamuhamije amakosa y'umwuga arimo gutangaza ibinyoma, guharabika, gushidikanya, kutubahiriza ubuzima bwite n'agaciro ka muntu, kudaha ijambo abarebwa n'inkuru n'ibitekerezo bwite by'umunyamakuru. Maze komite ngengamyitwarire ya RMC ihanisha Asumani niyo nambaza n'ikinyamakuru Rugari gutangaza muri iki kinyamakuru inkuru zivuguruza izatangajwe mbere, gusaba imbabazi mu nyandiko kaminuza ya UTB n'abayobozi bayo Padre Professeur Dr. Nyombayire Faustin na Madamu Imbazi Justine ushinzwe imari n'ubutegetsi muri kaminuza, ndetse akanihanangirizwa mu nyandiko bikozwe na RMC. Ibi ariko Asumani niyo nambaza ngo yabiteye utwatsi ahitamo kujurira, ariko yongera kubihamywa uko byakabaye maze yanga kubyubahiriza. None kuri ubu imyanzuro yamufatiwe yatangajwe adahari, hari uruhande rwa kaminuza ya UTB gusa. RMC yamuhagaritse amezi atatu adakora umwuga w'itangazamakuru, icyo gihe akanamburwa ikarita imwemerera gukora uwo mwuga, ndetse ikinyamakuru ahagarariye kikandika inyandiko ivuguruza izanditswe mbere, agategekwa kandi gusaba imbabazi abo bayobozi ba UTB. Mbabazi Justine ushinzwe imari n'ubutegetsi muri kaminuza ya UTB yahoze ari PB avuga ko basubijwe agaciro bambuwe nka kaminuza n'abayobozi bayo, ariko nubwo bemeye imyanzuro yafashwe ku bwabo ngo byari kuba byiza niyo bahabwa indishyi kuko kaminuza hari ibyo yatakaje biturutse ku nyandiko z'uyu munyamakuru. Ni mesure iprotege public kwibasirwa n'abantu bashaka kubiba no kuzana no gukoresha umwuga w'itangazamakuru kubahohotera. So dushubizwe nk'ikigo, dushubijwe agaciro nk'abantu, nk'abayobozi dushubijwe agaciro, yakabaye ndetse n'ikinyamakuru ki kuko bakoze icyaha bafatanyije niwe nk'umuyobozi, ariko nanone n'ikinyamakuru cyakabaye nacyo gihagarikwa. Ikindi twakabaye tubona n'indishyi niba biteganywa n'amategeko. Institution image ya institution yarayibasiye cyane, twe turakora tugerageza kubaka tukubaka wakaza agasenya. Urwego rw'abanyamakuru bigenzura RMC ruvuga ko ibi bihano hari igihe bizajya byiyongera kugeza ubwo umunyamakuru yakwirukanwa burundu mu mwuga, ndetse n'igitangazamakuru ahagarariye kigafungwa. Gusa uru rwego ruvuga ko ibihano rutanga bigendanye n'ibigenwa n'amategeko agenga uru rwego, nk'uko bisobanurwa na Maitre Mucyo Donatien ukuriye komite ngengamyitwarire muri RMC. Biranashoboka ko hazagerega yafatwa icyemezo cyo guhagarika umunyamakuru burundu ndetse n'ikinyamakuru, ariko uyu mwanya si byo tuvuga, niyo mpamvu dutekereza ko zashyira bikorwa, ariko biramutse bibaye ngombwa niyo ntambwe yagerwaho. Ntabwo ibihano biri hasi kuko dufite ibihano biteganywa n'amahame agenga itangazamakuru, kandi impamvu haba hashyizweho inteko ni ukugira ngo irebe ikosa ryakozwe n'igihano gikwiye. Kaminuza ya UTB yahoze ari PB iherereye mu karere ka Gicumbi ivuga ko uyu munyamakuru yayibasiye bikomeye adasize n'abayiyobora, ndetse ngo n'igihe yari iri gutanga impamyabushobozi izi haba harangije uyu munyamakuru ngo yagiye kuhacururiza ibinyamakuru byibasira iyi kaminuza. Fulgence Kizuera, Royal TV.